mpamagare shari umfasha ibi bintu ntabwo byoroshye we mana utaruhuka fata pene nipe pupu nufata kuka andika Smartguyztv Comedystyle Bebet kusikivi amagambo yumvenye niyonero kubasetsa niyo ndahiro Comedystyle ubusa nibyo bavuze ngo ibyago bigwirira abagabo koko baba we akaga kabaho Sheri se kamamagaye koko bayoye ko ndi mu kazi ko yego Sheri Halo Sheri irukanka ku kagari ujye kureba igikobwa kidufatiye umwana ku ngufu nanjye nataye umutwe kimfatiye umwana irukanka Sheri irukanka nukomeze kumbaza byinshi ubu nanjye byandenze mbabara wirukanka baba wari kurwaba ukwisi narago genda irukanka yego ngaho genda irukanka uhita mbwira umwana wanjye narutamagara turasika tugatembagara Comedystyle n'inshuti magara twe dutandukanye nabo bana bato Smartguyztv kora kuri buto kora subscribe ubundi ubone vibes aba peace para peace famu Comedystyle Smartguyztv Comedystyle Smartguyztv Comedystyle cyane nziza ya comedy nzunguza umutwe ngo ngiye gushaka baza gushinja uriya mukobwa mfatiye umwana ku ngufu ati umutwe njya he uhafata bino byana ntabwo umuntu yabigurira bobo akabijyana bikamushinja umva sha yego muze umva yemwe bana murabizi ko nitwa muzehe rwabo kwisi nahuye n'ibibazo kakana kanjye kagahungu hari igikobwa gikuru cyagafashe ku ngufu gifata shaga pipi kiwe kiragenda kigashyiramo neza mu rufiti rwa rero ikinagira ngo ngiye mbisabire muze tujyane hariya ku kagari mujye kumushinja rwose ndabagurira bo muze wese muzehe rwabo kwisi reka nkubaze aje twabishobozwa n'iki ko nta niyo dusanzwe dukora ko murabishobozwa na bombo kuko mufite n'inda nk'iz'imiti muradutse ngo dufite nk'iz'imiti basha cicaka ariko tujye kumushinja ubundi ubone vibes aba peace para peace famu Comedystyle Smartguyztv Comedystyle Smartguyztv Comedystyle cyane nziza ya comedy Comedystyle Smartguyztv Comedystyle Smartguyztv Comedystyle you're the best in comedy munda kimwe ubu muza amafaranga mbana nashwe kugira ngo gapipi k'umwana wanjye kangane kuri utakavuye wowe reka ubuyobozi burabikemura umva nkubwire we bagukatira urugo kwiri giti ngwino hano giti ariko ubwo namwe mw'abayobozi muba muhugiye mu biki ibintu byose ni kuri fone cyangwa nawe urakubitira nk'uko abandi baba babikora reba rwose nk'uriya mukobwa yaza shuka umwana uzi imbaraga biba byarantwaye kugira ngo agapipi ke kangane kuri aramushuka neza aragenda afata agapipi ke k'umwana wanjye ushaka kinjiza mu gipipi cyako rwose nge ibi bintu ugomba kubikemura utabikemuriye ku murongo rwose cyangwa uvuge tuzitorera undi gitifu nge rwabo kwisi ndabivuze muzehe rero wowe tuza rwose ndumva ufite uburakari n'umujinya mwinshi cyane kandi ndumva urimo uvuga n'amagambo atari meza ushaka gufunga mbere y'uwo turi buze gufunga ariko noneho ibyo ngibyo wina byitaho inzego zibishinzwe ziraza kubikurikirana nanjye ndi umubyeyi narabyaye ntabwo umuntu yahotera umwana wanjye mureke yidedembye sibyo ahubwo se muzehe ufite abatangabuhamya ndabafite rwose niba ubafite rero simbuka ugenda ubazane mu minota 20 we wabazanye hanyuma dukemura ikibazo cyawe siko bimeze murakoze rwose ndabanje ngo nimo guhumbya yego nyaruka sanyo bafata umwana ukanyura mu kwivuza ndi mu kujya kubakurira ubango ngo baraje byo kwishyira bene wanyu banyira ndangusage ngaha hejuru urusaza rumeze gutya kamuze ngo ndabahabomba kamuze gende mwana ficisha bomba se ariko nawe amasageze kuri ariko sereka muvaza yeba wabereye ahanga barizihe bomba se none azamfatira umwana kuko ngiye kugira ngo tujye kurana
mukorere biriya temuzerwa kwisi ngiye ntabwo ibi nabyemera ntabwo nabyemera rwose amufate kuko agenda amufate bagende bafata utuntu twabo agifata gishyiremo ngiye rwose ntabwo nabyemera ntabwo nabyemera ntabwo nuko nabwo habaye wowe ntabwo mba rwose nemeye kuza utubombo ngende umwana bashukisha bombo se kuko ngiye nanjye nyiri mutoya ibi ngibi byenze kumbaho kuko nayo naragenda ndazenguruka nsanga rwose nanjye bamfashe bagiye kugashyiramo icyo gihe birahagarara ibi rwose sinabyita hakuse muze uri igisazi kumbona uri kwivugisha uri mu bice ubundi ubwo ngubwo uri kumbaza ibisaza koko ni ibisazi koko pe byose wabigiye wivugisha ubugambo nazi ariko wibuke neza bombo zacu watwemereye zibone rwose zibona uvuze ngo iki mbonye hasi doda kuri mwana mwiriwe muyobozi mwihangane natinze ariko nta kibazo nizere ko mwese ko muranga gahunda ari imwe mwaje mu rubanza rw'ura musaza ku kibazo cy'umwana we sibyo ariko rwose birababaje babyeyi rubyiruko ni mwihangane guhohotera abana ntago ari byiza cyane abari munsi y'imyaka 18 yego n'abari hejuru yaho ushaka guhohotera umuntu birumvikana ariko gufata ku ngufu cyangwa iki cyane kibi cyane sibyo muranyumva muze karameni hagati aho ngo abatanga muhamya wabazanye nabazanye rwose ngabo mwatuzana na wa mukobwa ra mbaribaza rwose kuko umwana w'umukobwa yihandagaze afate umwana w'uruhinja w'umuhungu amusambanye koko iyo ni ibi rwose barumucire icyane kimuhama icyo hanze cyo niba mike ni 25 icyo cyabayima rwose nibyo kwangiza abana biriya ntabwo ari ibyo tuza barakurenza umusaza mumwiteho ndabona nawe afite amahanga umusaza nigeze kumva afite n'amagambo mabi simbyumva rwose simbyumva muko nta soni ukihandagaza ugafata ibintu byawe ugafata n'akantu k'umwana ugakinjizamo ntabwo bufite ubuse wumvaga ibyo bintu byaguhira koko ariko twe twabyumvikanye ngo byumvikanye umwana w'uruhinja mwumvikana mute umwana w'uruhinja niko muze karameni abatanga aho nizere ko bahageze bose barahari rwose ni Deburine na Kinyusi bahageze hagira umwe rero uhaguruka tugura icyo bivugaho Deburine rwose babwiye rwose bwana muyobozi akusura kumbaza icyuka rwose ibintu ndabyizi neza ndabizi rwose n'ukuntu byagenze uko byatangiye rwose umukobwa ni mwiza oya no kwango yamufashe ku ngufu amukubita hasi akimukubita hasi rwose birarangira naho urabyumva nyine nk'umuntu mukuru ibyo bakoze rwose none se wa musore we kuvuga ngo warabyiboneye kandi uranabizi uwo mwana bafashe watubwira nk'ikigero cy'imyaka yaba arimo imyaka yo rwose ni inzobe imyaka yo rwose ntayo nzi pe kuko ntabwo nzi n'igihe cyane ntabwo nzi n'igihe yavukiye rwose ntabwo mbizi rwose bwana muyobozi koko birumvikana ntabwo wapfa kumenya imyaka kuko utanamubyaye ariko se hagati aho watubwira izina rye uko yaba yitwa izina se hajya rumwe izina ry'umwana yarizi izina twebwe twaje tuje gukorera bombo hata twebwe twaje gukorera bombo ndabo kandi se w'umwana hajya muze izina ry'umwana ni irihe wo iyi yitwa Rudomoro ndumva umwana afite n'izina rishesha kanguye menya ryo ryamuteye n'umwako ariko se musore wavuze neza ko ibintu byose ubizi ariko se ikintu kimwe ngiye kukubaza nacyo cyanyuma waba warabonye neza uko byagenze umukobwa afata igipipi cye akinjizamo agapipi k'umwana ubyirebera n'amaso yawe oya rwose pe muyobo ngiye ntabwo nabibonye rwose kuba ngo babikora ntabwo mbizi rwose nari nigamiye nje rwose nigamiye pe Nikomba pe uranyuze ku bantu batangabuhamya bafite inda nk'iya zirangurube zishyirahamwe we reka nawe wifata izi ngegero z'agaciro nk'akazirangurube za koperative izi ni inturo ariko siko bwasaze urifata kuzagera n'ingurube ukazagera n'inturo uzi inturo ku mata izi ni imbeba z'imishishwa muzibaho ngaho wowe urifata ukabageranya n'ingurube uyu nguyu ngo ni inturo undi ngo ni sumbiri muragatsindagira iminwa n'utuzuru twanyu mu imbere mwahereye ngo bwe nta n'isoni n'abatangabuhamya bazanye ari bikwangana ubu tuvugana kwanza hamagara uwo mwana wawe bamuzane
hasoni muceceke kandi mwese kira vuba se nyine rwose mujye mutuza mujye mufite ikibazo ntugateze urusaku ahantu mwagiye gukorera ikibazo cyanyu hari undi muko undi wo ufite imyaka ingahe 16 numva bitaza koroha kwatafata sifone sheri shaka uburyo uzana uwo mwana none ahangaha kandi ukoresha umupango ba gira vuba naho undi muze yaje sheri iryo shyano ryadufatiye umwana ku ngufu ese hoya umva mukecuru uzi ukuntu yangiriye umwana ariko umva mbabwire rero mukecuru tuza ibibazo byawe turaza kubikemura umva sha nawe vanamo uwo mwana mushyire hasi uruza ruba rwigira ibiki gusereka kurukira umwana nawe ikiririza ubona ntabwo kibona abantu umwana we kubera iki umushyize hasi neza ibimwishe n'ibikeye cecekere mwana we cecekere intare zarwo ziri no kumera niko muze uyu ni umwana wawe cyangwa ni sekuru w'umwana ni umwana wanjye uyu ni umusaza mufunganye na se